Bose wambwa we, uretse sha icyo kirenge nk'icya Ruganzu nyine yagutanze imbere nk'umurombo wa nyana y'imbwa we. Ureka tuzaba tureba umunsi utari uyu wawe ginga kareba ibaye ibangara yigeze wa nyana y'imbwa we. Harya nari ngiye we kwa Bayijani kwishyuza amafaranga yanjye muginga igihe yamaranye we. Zinosi yayo nawe si ufite isuku, ufite isuku pe. Icupa niya shuti yanyu yanyize niyo yonyine n'akanyamuneza. Urukundo rwawe rwinshi. Ndivubye ndakibona. Reka nijere hano mbanze nkasome, reka mbanzane nkasome. I'm very stupid. I'm very foolish. Genda byera abatakunywa barahombye pe. Urukundo nk'uko nabwiwe. Yeah. Niko sha, iyo ubona umwana amafaranga yanjye uba wumva nasa. Ariko nyakunywa nzobye wakapfa nabi we, ubundi urambaza icyo wamuginga njye, ubundi kugira ngo umpe amafaranga yawe. Igihe wisenya kunywa nzobye n'amafaranga yanjye, ariko uziko imbwa ziyunguye ivumbi zikicara mu bagabo. Umwasi wambwa we, uretse sha icyo kirenge nk'icya Ruganzu nyine yagutanze imbere nk'umurombo wa nyana y'imbwa we. Reka tuzaba tureba umunsi utari uyu wa muginga we. Kareba ibaye ibangara yigeze wa nyana y'imbwa we. Babivuze ukuri koko, imbwa zibeshyeye amaburi. Umujyo wa nyana y'imbwa agiye nawe ujye inkangu ugiye ku icupa ryanjye. Ariko inka zigiye zikaza. The blood of Jesus. I'm very stupid. I'm very foolish. Amaso nk'ay'ibirahure kasha. Maze mwana Bayijana amafaranga yanjye arayaheranye mwana nata. Yaheranye gute se musweranye? Yihorere sha, ubu mvuye kumwishyuza, uzi ukuntu twari tumenya twari tunarwanya ahubwo. Ariko uzi ko umujama yarabigize nk'ikimina kwambura, tujya kumureba shaduha yacu. Nawe Nyuma se gusa twagiye aho. Dodosi. We Dodo. Yes. God have mercy upon us. Muri hano muragwa hesha kangwe mwirinde. Mukana n'ibisura byagoswe murakara nk'ifi byashire ntawe uhari. Yagiye hese ma bya. Ese ngiye ko ntaba umushumba wenda mushinzwe, iyo umuhamagara kuri phone ntayo ugira. Iriya Marine yagera mu telefone yikuye he? Wowe tubwire nimba arimo cyangwa tumwirebere mu nzu. Ibintu ni bibiri. Ntawe uhari ubwo ngubwo noneho imba ahari. Sorry. Ya nta mumyo nta mukwa wowe ntaso n'uburebure ngwame muri kadi amagambo mwanya rutwe wenda kona muremure n'urufi n'urusura nk'urw'ifi yashirira aho nzi rushinge Taka my baba. The blood. Ibyubahiro byayo. Kugeza amavi mu ntambara wa Nyarutwe ubu icyo tugiye ntabwo ukizi, amafaranga yanjye ndimo ntabwo uyazi. Kuba byahise sha wa mwana we. Gashabuka n'ibiti wa nyamabyigo. Wibaza cya gihe nari gufatirana impeta nkwita wa mugenga. Gatakara wese wa mesire, n'ubundi warakoze, kuko uyu aho umugabo aguye undi arenzaho utwatsi. Gakorera mu mabyigo, uyu munsi noneho ndarenzaho itaka sha. Inyuma hese uje gukora ishyira. Ariko kwa muganga niko ntabwo wibagiwe ko undimo ibice. Hano banara wese noneho wowe ubu ngubu iyo ndebye jyewe ukandeba none ubona njye nari kwakugana. Ubundi amafaranga wayabeshye Ndebera none ufite ndagafite inyandiko. Igihe buzajya. Si nk'inyandiko uracyariho. Si urugo rwanda ndarukizwa n'ikira dodosi. Muzajye muvuga amagambo muzi. Mubitira zino mbwa ziri hano, ngenda unzanire yambu gitanyi mbanze bikiza abaginga. Dapfa dapfa. Kereka nakubita se, kuko imbwa ni se yanze kwishyura. Dodosi, ko muratinda? Banguka, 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 ndashaka kwikiza imbwa. God have mercy upon us. What? We dodosi. 70 years old man.